akazi ukora ugakora mu buryo ye nabasha kubura ahatagaragara, nabasha no kugira ahantu hatagerwa, nabasha guca mu madafari yakumuriro, kandi yo ndimo nkora akazi banahindutse undi muntu wundi nta nubwo wamenya ko ari ngewe. aka kazi urabizi uburyo gakorwamo. Icyambere ni uguhisha ibanga, yaba inshuti zawe yewe n'umugore wawe, nta muntu wemeye kumenya akazi ukora. Akazi ngomba kugakora neza cyane, ahubwo ikibazo gisigaye umushahara. Umushahara ntabwo ari ikibazo, ndagutangiza 200,000. Oya, ngomba gushyira 50,000. Wowe wigira ikibazo, akazi nguhaye n'ugakora neza. Ikibazo si cy'umushahara, n'100,000 bigushyiraho. Ariko Jado, wabonye ukuntu aha batanga serivisi neza? Kangaho ngo nanjye navivuye cyane n'umwe rwose. Hano ibintu byo kunywa birahari, ibyo kurya birahari, abakobwa beza noneho ntiwareba. Cyane navivuye rwose. noneho wabonye ukuntu abantu babara urujya n'uruza, bamwe baza abandi bagenda. Nabibonye, ariko rero buriya nubwo ntakubwege nawe tugendana tugasangira buri kimwe, hari ikintu ntarakubwira. Kase kandi hari ikintu usaba bumpishe. Buriya genda imaneko. Reka nkubwire, ngenda imaneko nkuru nkora mu ibanga. Kandi ikindi cya kabiri, iyi shati nambaye ubona ni umwenda wa leta. Hari maneko y'inkandagira bitabuze. Maze nawe oh my god, nashatse kuvuga ngo ndi maneko nkuru negera CIA. Etse ga dash. Sasa rero sheri wanjye reka nkubwire. Suzi wa Mungu tugendana? Ndamuzi. Kwa turi gusangira akantu harahirya. Arangije arifata aracikwa arambwira ngo ni manera. Ese wamusubije ngo iki? Ahubwo we dore ikintu ngiye kukubwira. Ndabizi cyagiye yaratubonanye. Bibaza. Guhera uyu munsi akumbaza ugomba kujya umubwira yuko utanzi, utazi nahomba. Ari n'ubwa mbere twari duhuye. Ahubwo rero ukuntu ngiye kubigenza. Zaza ngenda mukunekere nindangiza nkutenza nkubwira hari ribi.